Gusaza kwa muntu ni umubiri n'ubwonko bihinduka buhoro buhoro. Ese bitangira gute? Bitangira gahoro, umubiri ugenda utakaza imbaraga. Ese n'ibindi biremwa birasaza? Yego, ibinyabuzima byose birasaza. Iyo umuntu ashaje yakongera kuba muto? Oya, ntibishoboka. Hari igihe kizagera ugasaza nawe. Yego, buri wese ageraho agasaza. Uzaba undi nusaza, uruhu ruzaba ukundi. Yego, uruhu rw'umuntu ruba rworoshye, rufite iminkanyari myinshi mu isura ndetse n'ahandi hose. Mu isura nuko wari umeze bivaho, isura irahinduka, ntiwongere gusa nk'uko wari uri kera ukiri mutoya. Kwiyumva birashira iyo umaze gusaza, ukumva atari wowe, ukumva ibintu byose wibuze, ukumva mbese hari ibyo utagifite kugarura. Nta mbaraga uba ugifite nk'iza mbere, imbaraga ziragabanuka, ntushobore gukora nk'uko wahoze ukora. Iyo uvutse utangira gusaza uko imyaka ishira. Gusaza ni urugendo rutangira ukivuka. Ukiri umwana muto ukwiriye kumva ko uko umunsi ushira, uko isaha ishira, uko umwaka ushira, uba uri kugenda usaza. Utangira kwibagirwa byihuse cyane. Ibyo wibukaga kera utangira kubyibagirwa. Yewe haba hari n'umuntu waba wari uzi, umuntu ukaba wamwibagirwa kandi nyamara wari umuzi. Kwibagirwa bya hato na hato bigenda bikugeraho. Ushobora no kwibagirwa abo mwigeze guhura kubera gukura no gusaza k'umuntu. N'ububasha bwo kwibuka bugenda bushiraho, ugasanga byaragabanutse byose. Ubwonko butangira gusiba byinshi mu byo bwibukaga. Ibitekerezo birazimira, ukibagirwa byinshi mu bintu byose wari uzi. Icyo gihe wiga kubaho muri ubwo buzima bw'ubusaza, kuko nta kundi uba wabigenza. Inshuti zigenda zikujya kure, kuko benshi mungana bagenda bapfa, ukazisanga usigaye wenyine. Ushatse baho ubuzima bwawe, ubeho ubuzima ushoboye bwose, kuko bigeraho wumva ko byose byagutaye, ugasigara wumva uri wenyine. Uyu munsi rero ushatse wabaho ubuzima bwose wumva ushoboye. Uzatangira kubona ko isi itakiri iyawe. Iyo umuntu agenda asaza, agenda abona ko ibintu biri kugenda bihinduka. Isi wari uzi iraguhinduka, ugasigara ahubwo utinya, uvuga ati noneho ni ibiki ndi kugenda mbona. Ikindi kandi usanga ibintu byinshi bitakigushimisha nk'abato. Ntushimishwa n'ibije byose, usanga byinshi utakibyisangamo. Gusaza utangira no kwicuza rimwe na rimwe. Hari abo usanga bavuga bati kiriya sinagikoze na kiriya sinagikoze, ukicuza umwanya wawe utakoresheje igihe wari ukiri muto. Uti sinakoze iki, sinakoze kiriya, sinakoze na kiriya, ugasanga urihebye, ugasanga uri kwishinja amakosa, wibaza impamvu ubayeho utyo, bikakugora kwiyakira. Kandi utangira kubona ko igihe ari umwanzi wawe. Igihe kigenda vuba, ntacyo ushobora kugikoraho, ahubwo usigara uvuga uti igihe ni kibi, igihe nicyo gitumye mera gutya. Ugatangira kwicuza, kandi nyamara ntacyo uba wabihinduraho. Ikindi kandi utangira kujya wibarira igihe, ukavuga uti ejo ejo ejo, ubona ntacyo ukiramiye, ukavuga uti ndagiye, ndapfuye, birarangiye. Ugasanga nyine ubayeho muri ubwo buzima, kubera ko uba ubibona neza ko n'ubundi nta gihe ugishigaje. Wowe ubwawe uba ubyibonera. Iminsi iba yagucitse, kandi ikagucika uyibona, uyireba imbere yawe. Wumva imyaka yawe yagushiriyeho, yashize. Ibyo nabyo bikagutera kwiheba, nyamara ntacyo na kimwe uba wabihinduraho. Ukwiriye kubyakira kandi ukumva ko ari igeno Imana yatanze ku kiremwa muntu cyose, ndetse n'ibindi binyabuzima byose uwo mwanya biwucamo bikawugira. Kandi utangira kubona byinshi utabonye ukiri muto, kandi ntacyo uri bubihindureho. Wumva waratakaje amahirwe y'ubuzima, kandi nyamara wari ukwiriye kwishimira ubuzima ubayemo, kuko kera ukiri muto wenda ntiwagize amahirwe yo kugira ibyo ugeraho. Ariko niba ushaje, ubwonko bwawe bumaze gusaza, nta kindi uba ukwiriye uretse kwiyakira, ukumva ko nyine ubuzima bwawe bwari ubwo, nta kindi wakora.
Kandi ikindi nanone utangira kubona ko iminsi nta sura ifite, utangira kwanga iminsi, utangira kuvuga ngo iyi minsi ni mibi, utangira mbese kwiheba mu buryo bwose, nyamara ibyo ntago bikwiriye. Uba ugomba gushaka imbaraga zigufasha kubaho muri icyo gihe cyawe ugezemo. Izabukuru nanone zituma umuntu yabaho yijimye, yumva ababaye mu mutima we. Utangira kubaho bagufasha, ntuba ukigira ubushobozi, abandi nibo bagufasha. Uko wabanye n'abandi nabyo bishobora gutuma bagufasha, rimwe na rimwe hari n'abo bihorera bakamubwira ngo kiriya cyifashe na kiriya cyifashe, natabikora abyihorere bitewe n'uko wabanye n'abandi mu gihe wari ugifite imbaraga. Utangira nanone guhura n'umunaniro udashira, umubiri urananirwa cyane, indwara zikiyongera, uhura n'ibibazo byinshi byo kwa muganga, uhora wivuza, ubuzima bwawe burakomera, ugasanga birakugoye, nta bitotsi ubona kubera utubazo twa hato na hato, wibaza byinshi ukabura amahoro, bimeze nk'igihano, wowe wumva ari nk'ibintu bitagushimishije, nyamara niko byagenwe, umuntu wese agomba gusaza. Ibyo rero ugomba kubyakira, nta mpamvu n'imwe ihari yakwerekana ko umuntu atagomba gusaza. Kubaho mu bibazo wanasaza ugasanga ukomereje mu bindi bibazo, icyo nacyo ni ikibazo abantu benshi bageze mu zabukuru usanga bibaza. Icyo nakubwira, isi ntabwo ari paradizo, ubuzima si bwiza nk'uko abato babutekereza. Niba wowe umaze kugera mu zabukuru cyangwa se uri gukura, ntuzatekereze ko ubuzima bwawe buzamera nk'ubwo abakiri batoya. Ibyo wifuza iyo ubibonye ukenera n'ibindi, ntuba unyurwa, uba ushaka ibirenzeho. Rero reka nkubwire ko isi yacu atari paradizo. Uko ugenda ukura niko bigenda byanga, niko bikunanira, niko imirimo utakoze ukiri mutoya igenda yanga ndetse ikageraho ikanakunanira burundu. Nanone iyo umaze gusaza umenya neza ko ari itegeko ugomba no gupfa. Ibyo bigatuma wiyumvamo urupfu rugenda rugusatira. Ntibivuze ko n'abato badapfa, ariko buriya uko umuntu agenda akura agenda yumva urupfu ari kurusatira. Ugenda ukora isuzuma ry'ubuzima, uhora wipimisha ngo umenye uko uhagaze. Ibyo nabyo ni ibijyanye no gusaza n'izabukuru. Ibyiza menya umwanya ugezemo, wakira uko uri, ntiwihebe ngo ni uko ugeze mu zabukuru, ntiwihebe ngo ni uko ushaje, ahubwo wige kwemera uko ubayeho, nibyo bizagufasha no mu zabukuru zawe. Ikindi nanone, iyo umuntu ageze mu zabukuru abona ko ari umutwaro ku bandi, wumva muri wowe uri umutwaro ku muryango wawe cyangwa se no ku wundi muntu uwo ari we wese mwaba muri kumwe waba kwitaho, utangira nawe ubwawe kwitekereza nk'umutwaro mu bavandimwe cyangwa se mu bantu bakwitaho. Icyubahiro kiragushirana kuko ntacyo ugishoboye. Muri iyi si yacu niko isi yubatse, umuntu udafite icyo ashoboye, umuntu udafite imbaraga, nubwo yaba yarubatse ibingana iki, hari aho agera icyubahiro kikamushirana. Rimwe na rimwe impamvu ni uko hari biriya udashoboye gukora na biriya udashoboye gukora, ntaho bashoboye kugutuma, ntaho bashoboye kohereza. Ibyo nabyo bikwambura icyubahiro. Rimwe na rimwe iyo ugeze mu zabukuru utangira kumenya neza ko ntacyo wakwikorera. Ibyo nabyo bikaguca intege mu buzima. Buriya umuntu ugeze mu zabukuru kuko ntacyo aba agishoboye, agira intege nke, yumva ntacyo yakwigezaho, kandi niko biba bimeze koko. Igihe kiba cyaramucitse, ntacyo aba agikora, ntacyo aba agishoboye kereka gufashwa. Ubona ko ibigezweho ari ibintu byihuta cyane. Iyo ugeze mu zabukuru utangira kubona ko isi iri kugusiga, isi yihuta, ntushobora no kuyikurikira kuko uba ugeze mu zabukuru nta nubwo uba uri mu gihe cyabyo, wowe uba wifitiye ibindi uri kwitekerereza. Isi wari uzi ukabona atari ya yindi wabayeho. Isi iraguhinduka burundu, ugasigara wibaza uti iyi ni ya si nari nzi cyangwa se ni bya bihe nahozemo. Ntiwongera kwiyumvamo abandi kuko muba mutakiri ku rwego rumwe, rimwe na rimwe mutakinahuje n'imyitwarire n'imyifatire, kuko bo bari mu isi y'abatoya ariko wowe uri kugenda ugera mu zabukuru. Ibyo nabyo bishobora gutuma wiheba, bigatuma wabaho wumva nta n'umwe uje amarangamutima n'ibyiyumviro byose bigenda biguhindukiraho. Ibintu byose
si nk'uko wari ubizi, ugenda ubona iterambere riza ukabona kiriya kiraje, ukabona kiriya kiraje, haba mu buryo bw'imirire, imyambarire, imibereho, ibintu byose ukabona byatangiye guhinduka. Icyo gihe rero ukwiriye kwiyakira kuko ntabwo buri bwongere ngo usubire wongere ube umwana muto, ahubwo nyine ukwiriye kwiyakira ukemera ko ari uko bimeze. Ikindi nanone ubona ibintu byose bigenda bihinduka mu kanya gatoya, ukabona kiriya kirahindutse, kiriya kirahindutse, imyifatire, imyitwarire, ibyo byose bigiye bihinduka. Buriya umuntu ageze mu zabukuru wabibona byihuta kurusha uko abandi babibona. Ikindi nababwira, utangira gukonja, umubiri wawe ugatangira kukunanira, ugatangira kumva nta kuraje, ugatangira kumva nta mbaraga. Ibyo byose ni izabukuru kandi bigenda bigira ingaruka ku bantu benshi, kandi n'izina ryawe ubona ritangira gusubizwa inyuma. Ibyo bikagutera kwiheba. Tuvuge wenda niba ari nk'umuntu wubatse izina, afite ibintu, afite amakampani, ugasanga hari kwandikwa abana be, inshuti ze, cyangwa se n'undi muntu yaba ashaka kwandikisha kuri ibyo ngibyo. Ibyo rero hari abageze mu zabukuru usanga bitera ikibazo, ugasanga ameze nk'umuntu waruhiye ubusa, ugasanga nyine ari kwibaza, ari gutekereza, ariko nta kindi uba wabikoraho. Izo ni izabukuru nyine, nta kindi wabikoraho kuko ntibishoboka ko wakongera kuba umwana mutoya. Ubuzima ni bugufi, jya ubukoresha neza, ukunda abandi, wihanganire byose, kandi uharanire kuzasiga ibyiza imusozi. Ibintu byose bifite igihe cyabyo n'igihe cy'ibikorwa byose byo munsi y'ijuru. Reba mu gitabo cy'Umubwiriza ibice 3 n'umurongo wa mbere. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo, n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Ibyo byose twavuze ku gusaza, kwibagirwa, gutakaza imbaraga no kwiheba, Imana yabitekerejeho kandi ibifiteho igisubizo. Imana yemera ko gusaza ari igice cy'ubuzima. Imana iraturinda no mu busaza. Imana ifite isezerano ry'ubuzima bw'iteka. Imana ifite impuhwe ku bageze mu zabukuru. Imana ntiyirengagiza ububabare buva mu gusaza, yifuza ko tubaho tuyizirikana, tukayiringira kandi tukayiyoboka, kuko mu mperuka niyo itanga ihumure nyaryo n'iteka ridashira. Imana ibampere umugisha. Amen.